Abakunzi ba zone 250 rero ndabona kabaye twa turimo kwigira mu kazi kacu yaka ndabona ibintu bimeze nabi hariya amaye kamera maze kunkurikira uze kugendana nange turebe yaka ndabona guserera n'umumotari hano bakunzi bacu mudukurikire amaye kambegere ndebe ukuntu bigenze kambegere ndebe ukuntu bigenze mureke kurwanda bite byanyu yakabite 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 kumuri kurwana se kamerama kumuri kurwanda shawa yewe tupestenge we waretse kurwana telefone yanjye irayijyanye telefone yanjye irayijyanye nibikira mabuze telefone yanjye irayijyanye none se uyu mumotari telefone yanjye irayijyanye yaka bigenze gute I'm going to go to the house. Banze utubwire ubundi ukuntu bigenze twe twa turimo kwigendera mu byacu
dusanze rero tutazi ukuntu bigenze tubwira ubundi ngira rero reka mbanze nkubwire kakagabo nka kuye nyamirambo birangije karamwe nkajyane ku kivumo aho so ku kivumura birangije kavuga ngo nagatwe kuri motishaje ngo twageze ifarangura zima ngo karansunikira kare urabona ko nahamugejeje ngiye ndashaka kugira amafaranga nge nikomereza akazi ko mutishaje kizima ruko namugeje nse yakavuye he uturutse wayanyishyurira ko uturutse nangahe binyamirambo nari mve muri shooting kubera ko ndi superstar nenzi ko tuzahura ndi superstar uri kuvuga n'icyo biri kundya mu menyo mabera nyoko kubera superstar ugamba superstar ni ibiki nse mota mota ahantu wari umuvanye mwe mwumvikanye kuramwe twavuganye cyatanu cyatanu kandi nkunga ubureba namuciye cyatanu kwa robiza uburyo ama essence yanze kubera ntambaro hirgiriye Ari ku kigori gihe kino kumenya ko nagiye. We yakubwiraga ngo iki? Wanyishyurira akansubiza ari abanyatsi jire yanjye. Ngamusubiza jire ye. Musubiza jire. Banze mereze cyane. Na telefone yanjye yayi. Telefone iri hehe? Telefone iri hehe? Telefone ye nayikenyereye. Ho ya yime. Yime nta kibazo umpe ni jire ndamwishyurira. Nyishyura nyibahereze. Ndakwishyura nukuri. Nyine nyishyura. Ana amafaranga cyatanu. Mabuja kuko superstar tuzugurwe gutse superstar ko ngabase banzu yame akira wowe urashaka kuzana cyangwa mwagambanye tonde nyabara ariko ndeye kare namazima wowe murashaka uri kureba ibi bintu byo kugira ngo ngure umustar ni byo kugira ngo umustar n'ose twebwe n'ose ngo twigira ngo turabastar abastar bamafuti nuko babona mugire tonde nawe Reka ndayigwambishaka ngiye n'umwanya ntesheje ngiye nago naviramo Ibi bintu byo kugira ngo uru mustari ahangaho Abastari tumaze gucunga mu gihugu cy'agaciro umuntu nabuze amafaranga nari inkoreye igihumbi wowe urashaka kunzanira iyo kabiri yawe y'abastari mwashonje Wafatwa madara Ngai mana telefone mana telefone Imbere na Nese wa mpe telefone Cyaganye imikino mwana Ngai mana duhara yitwa mpe telefone yabandi se ibindi bindi wenda rutuka kunsebereza mu bafollowers banje bafans banje ba YouTube umuntu niwe wiyubaha urumva YouTube ashe nta muntu wakuba none se undi motari kindi kibazo mwe mufitanye wewe nawe iyi nzererezi najyaga nyibona ku mafilime n'ibiki byose ntabwo nzi ko ari ingegera gutya none se ako nati ni kibazo mwe mufitanye kibazo twe dufitanye n'amafaranga yanjye hari kindi kibazo ufite se kindi kibazo Kindi kibazo nashaka kubwira abandi bastari bameze nk'ingegera nka yaka. Ku munsi tuzajya duhura nange nabahagurukiye. None se yaka. Yaka, uyu mumotari mwamusanzwe muziranye. Ntabwo nari muzi, nge nabonye kano kamutu kigashaje. Ntabereka ngo profite kangeze muri kariti. Niba kwishyuye hari kindi. None se umva nkubaze yaka, buretse gufunga tonze tuganire. Ukurikije ibintu bibereye ahanga sibyo n'abafana bawe bose bakakubona ukuntu usebye n'ibintu byose bibereye ahanga gira ikintu uvuga oya icyo navuga gusa abastare abamutari mwakwe kujya mudushiramo imiyaga tujye muri shooting ngare ukuntu bakuvishije amara oya ariko kanje ngo ninkushyireme imiyaga rwose iyo babuze abakiriya bahagaze ku muhanda ntabwo bari bajya kuri YouTube bakatureba tukabagabanya stress sibyo ngo ibyo wabimubwiye buretse gufunga tubanze tuganire urafunga nyuma nese ibyo ngo ibyo rwigeze bimubwira ariko ugiye kuzira ubusa ariko abastare tugomba guhabwa agaciro nk'abayobozi natwe rero ukuntu bari abantu bose batonze umurongo hano bakubonye wasebye wagize ute niki kintu wabivuga nasebye kera abantu nibwo bwa mbere nasebye ngasaba imbabazi n'uwo mutari nese njyewe naneye ku muhanda ngasaba imbabazi birenze no kwituma ku muhanda ariko njyewe superstar kuvuga ngo ndasebye hakurya wumva umusitari nkawe w'inzererezi nabireka nkigira guhinga ibintu ngasaba imbabazi n'uwo mutari kuko ibintu ukoze byagaragaye ko n'amafuti gusa amafaranga nanze uzayishyura Oya nzayagwa mabuja sinashize nejo nkagwa interview kayankata kuri cano yanyu ntago naguhe kubita interview kayankata icyata ariko wamubabaje wamuranga nge musaba imbabazi rebukuna tatuye umuntu oya nkushira ku ive mabere ya nyoko nge nago nta muntu ujyunza nawo bugoryi ngo ni umustari we amafaranga usoya yabonye urumva amafaranga umustari ni ibiki umuta ngayigende ngayigende wowe reka nkurabure urumva uzahura n'undi muntu nkanje none ngayigende yaka ariko mabuja ngareka nganire nawe mu busanzwe uri umotari wamuhemukiye sibyo abantu hari uvuye mwe mwumvikanye cyatanu ariko nange aransuzuguje imbere y'abafana none se so biteye hari umwe wavuganye kuri umwishyure nge nzi uko ndi superstar ngomba no kugera mu kabari
Nkamunzoga z'ubu. Bakunzi ba zone 250 rero ubu ngo twa twari turi kwigendera twigire mu kazi bisanzwe tubona hanga akabaye yakamwe dutunguwe no kubona YAKA MWANA ari wuri gufatana n'umotari ngo yanze kumwishyura. Rero aka kanya turi Kimisagara hejuru haryano yitwa gute. Na yitwa gute kamera masinzu ikintu yitwa hejuru cyane. Tuba turi kwigira mu kazi tubona YAKA MWANA nyine byagenze gutyo. Rero dore telefone yawe ngiye. Rero YAKA MWANA biwe ngombwa ko mwishyurira na amafaranga cy'atanu ndamwishyuriye turamugomboza ubu ngo umva. Ngewe supasa nari nzi ko ngomba kujya ninjira mu kabari nka nzoga z'ubu. Nabana yabuze bakankopa. Nagera kunda inda ikankopa. Ninda yase. Eh nkari gituru y'ubu. Urabona umumotari kunsuzugura. None nanwaye no kukimoto gishaje. Tugeze hariya hepfo cyangwa kuzamuka ndasunika wasebye nyine wasebye bakunzi ba zone 250 rero ubu ngo inkuru yacu reka tuyigarukiriza ngano kuko uko bigenze wenda ubutaha nta kindi kibazo afitanye na kameramani na konana n'umumotari ubu ngo nyine naha ngaha tubisoreje wenda tuzagenda dukurikirana uko byagenze ciao ciao subscribe comment kuri Sentinel Noir deuxième dan YAKA MWANA ukuntu uri kwigira wanasebye oya buriya mbura mba mukubise n'ubuje bamuse mbura mba muri ya majido hano ariko wona gurabo n'imigeri yanyu kutabikoze kutabikoze mbura mba mukubise akantu nkamukura mu ngoto ngiye kutabikoze kare nyine kutabikoze kare bura wona guze ikintu bitataye cikondo wewe Brava ni karaze gato kidogo sentiment. Wasebye twatumuyora. Twa dukobwa twose ntakazongera gukwemera wasebye wanze kubabuza yo kwishyura umotari. Ariko ndi umukarate. Zandaya zose ubwo nyine. Ndi umukarate ariko nubwo bantse ati umuntu ariko ndi umukarate. Nyine uje kwivuza. Bakunzi bazone 250 rero ciao ciao.